pas de dire merci à Jésus qui t'a laissé vivre jusqu'à ce jour. Une année de plus. Na furaha nitaimba na kucheza, washa mishumaa. Happy birthday. I wish you all the best. May this new year bring everything you have been praying for. May you never lack anything. I pray that this year we open the doors of heaven, that the favor of God will be upon your life, that everything that you have been lacking will start to manifesting in your life. I love you, me and Zoe, we love you, and we pray that the favor of God will be your portion all days of your life, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. bavutse ukura neza witonda utaganda ukagira rwose ntabwo wajya burira washimishaga rwose waritondaga cyane urakura mu ishuri wiga neza ntabwo wabaye umutwa watsindaga neza ibyo wakoze rero ibyo ukora mu gufata gukora imisatsi uyikora neza abantu bakakwishimira kandi nanjye biza binshimisha iyo mbona warabashije kwihangira imirimo ukabasha kwigaburira ugatunga n'umuryango wawe ndetse ugasagurira n'inshuti. Ibyo byose rero biduhesha ishema bikadutera kuraje iyo tubona hari icyo wimariye wigezaho, biradushimisha cyane kuko bikurinda gusabiriza. Ni muri urwo rwego rero yewe ayi Rwanda Turere bifurije isabukuru nziza kandi no gukomeza gukora umurimo wawe ukawurangwa n'umurimo unoze ushimishije abantu, ugakora ibintu bibereye abantu, biryoheye abantu, biryoheye amaso, ku buryo buri wese agomba kuza akugana kugira ngo bizinesi yawe izakomera kubera ko utanga keya. Bireza ko abantu bose twese tukubonamo umukobwa mwiza utanga keya, ukora ibintu bibereye abantu, kandi iyo uri gufotora ufotora neza cyane. Uzi ko ufotora umuntu ugasa n'umuriro. Ni muri ndifurije isabukuru nziza y'amavuko yawe, ko waravutse turanezererwa na n'ubu kandi turanezerewe. Imana izakomeze iturinde. Kulinde Baba Maulana, tukuombeana dua. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, tuko rafiki zako tunasema happy birthday to you. Kata keki kata, oh kata, kata, keki ya jina lako, walishe na wenzako, tuko kwa ajili yako. Oh basi kata, oh kata, kata nikuone. Uraho peace, ndakwifuriza umwaka mwiza wa 2021 uzakubere uburumbuke n'iterambere n'amahoro. By'umwihariko mboneyeho kukwifuriza umunsi mwiza w'amavuko. Happy birthday young sister. Uri special to me, uri special pour jewe, roi grave, character
ya grave, umuco grave, ibintu byose ni grave. So ndakusabiye imigisha myinshi ku Mana, iguhe gutera imbere, iguhe amagara meza, iguhe ubushobozi, iguhe icyiza cyose ibona ko kikubereye. Joyeux anniversaire mon bébé. Bisous. To my friend, peace, ufite mwiza, umujyanama mwiza, mbega inshuti mu buzima kandi inshuti y'umumaro, ntibaho kugira inama, ntibaho gufatanya. So Imana ikuze muri byose, ikuze mu bitekerezo, ikuze mu myaka, turabishimiye cyane kandi Kulinde Baba Maulana, tukuombeana dua. Ana kapicha kako nitaka post, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, tuko rafiki zako tunasema happy birthday to you, happy birthday to you. icyo navuga ni peace, ni uko ari umuntu uzi gukora kandi buri munsi ahora ashakisha ibishyashya agendanye n'icyerekezo igihugu kirimo, ndetse kugira ngo abashe kuzaba umuntu uri mu nzoro bihuza n'inzozi ze. Kandi aranyuzira cyane ko uzi gukora, ni umuntu ukunda abantu, ni umuntu wakwifuza gufashanya nawe, ni umuntu wakwifuza kungurana ibitekerezo nawe. Ni umuntu ubona wujuje indangagaciro z'umunyarwandakazi ushaka gukora no gutera imbere, ndetse ushobora no gufasha abandi gutera imbere, ko biba bikomeye cyane ko umukobwa wihangira umurimo ndetse akabasha kubamo neza buri munsi. Bisi n'inyangamugayo, bifuje isabukuru nziza cyane. Happy birthday to you, Bisi wacu. Twigiraho byinshi ko uri umuntu udasanzwe. Imana iguhe umugisha mu byo ukora byose kandi ikomeze kwagure kugira ngo uzakomeze no gufasha urubyiruko uyu munsi n'ejo hazaza. Hello, I'm by names of Angela Mujaneza, known as Angela Kadingo to the social medias, and I'm from Rwanda. Actually, I'm so excited that I'm going to share this to you. I'm going to describe someone, then you will know that the world has good people and bad people too. I knew this person in 2019. That time she was airing out the speech, that the speech touched me, it was engaging, and then pictured me out that what I was trying to figure out can happen. This made me to ask myself whom she was and how did she make it. Do you know what I found out? Let's go and check. Her names are Peace Uwineza, known as the best artist. She is from Rwanda and even from PB Art Studio. The ones that doesn't know PB Art Studio, go type to the Instagram, make sure you follow, then to the YouTube to check out the makeup tutorials. She loves what she does. She is smart and well experienced in it. The first time I met her, she was coming to our school for makeup courses and even in our class. She feels what she does and manages to explain it to others, even to share to others. This is a big talent. I saw her as a person with a vision and a person who can give you a vision too, because that's what she did to me. I don't know whether she knows what she did to me and what she means to me, because I never told it to her before. She's a kind of a person and even can be kind to the ones that they are different to. She tries to be kind to everyone. She doesn't arrogance.
what they call kwiyemera in Kinyarwanda. And she is simple to talk to. She can be your good advisor because she knows how to brainstorm ideas. No matter whom you were or what you were, she doesn't shut you out. She is a kind of a talented woman who knows her vision and tries to figure it out. That's what I learned from her. She gave me strength to the value and to the future that I can do what I think, by her word which says that it's never too late to be what I want to be. She's a kind of amazing person that I ever seen. Peace, I never told this to you before, but the way you were, I wish everyone in this world can be like that. They all can be clear. I don't know whether you are a scout lady, because it does what Baden-Powell said, that let's leave the world better than we found it. I love you. I like the way you are. You inspire me. You give me powerful. You give me strength, and you give me power to... Exactly, you inspire me. Give me power to air out the talent that I can do. I found that I was well talented, and I had more talents because of you. Before I didn't know that. So the speech you aired out, that we can be us, that showed me that there's someone like me, and someone that can make me do what I think that can happen now. It's good that you were born, and I would like to wish you a happy birthday. Make fun, enjoy, and make memories, because you never find another day like this. You will never find another 2020. You will never find another date like today. I wish you a happy birthday, and I love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. A little about how to know peace. It was on 10 May 2020. So, le 10 mai 2020, c'était mon anniversaire à moi-même. J'étais chez moi là, j'étais tout triste, tout abandonné, tout malheureux parce que toute ma famille est à l'étranger et je n'avais personne. Donc, il y a mon superviseur qui m'a dit, tiens, je vais t'envoyer un paquet par une personne. Là, je me réveille, je vois les appels en absence d'un numéro qui m'appelle. Je ne sais pas qui c'est. Et elle me dit, non, décroche. J'ai envoyé cette personne, elle s'appelle Peace, pour te remettre un paquet. Je m'habille, je monte. Je rencontre une demoiselle qui est jolie, qui est sexy, mais qui a un look de star. Look de star, vous savez, les looks de star. Donc, coiffé, un genre là. Donc, on va à la maison. Peace avait fait pour moi du pilau. Elle a fait des gâteaux. On a mangé ensemble. On a pris des photos. On a discuté un peu. Or, là, je ne savais pas que cette rencontre devait être pour moi une relation assez bénéfique et prolifique pendant mon séjour ici au Rwanda. Donc, c'est comme ça que plus tard, j'ai commencé à entretenir avec Peace.
des rencontres. On s'est rencontrés plusieurs fois. On a discuté. Mais à ma grande surprise, je me suis rendu compte que ce que je pensais d'elle, les idées que j'avais d'elle, c'était des idées fausses. C'était des idées reçues. C'était des appréhensions, certainement par rapport à son look, par rapport à la profession qu'elle fait. Donc, je l'avais jugée même sans la connaître. Mais pendant tous ces 6 derniers mois, j'ai appris à la connaître et j'ai pu constater que c'est une personne différente. J'ai pu la connaître à travers son passé, à travers ses difficultés, à travers ses aspirations, à travers ses projets. Et j'ai pu constater que c'est une personne avec qui, lorsque je discute, il y a toujours quelque chose qui ressort de cette discussion. C'est une personne différente. Et pour cela, chaque fois que j'ai l'occasion, je lui dis Peace, tu es une personne adorable, tu es une personne différente et j'admire de discuter avec des personnes comme toi, encore plus avec tout ce que tu as pu subir dans ta vie. Donc, Peace, j'aimerais profiter de cette occasion pour te souhaiter un joyeux anniversaire. Je te souhaite beaucoup de bonnes choses. Que le Seigneur Jésus-Christ continue à te bénir abondamment. Qu'il continue à veiller sur ta famille. Qu'il continue à te protéger. Parce que tu es une personne qui le mérite. Tu es une personne chère. Tu es une personne au grand cœur, comme on dit chez nous. Et j'espère que le Seigneur te bénira abondamment pour tous tes bienfaits dans cette vie. So, I wish you so many things. Peace. Mami Nyanga, I wish you happy birthday once. Bye. Peace cyane cyane umwana mwiza ni umwana witonda, umukobwa ukunda guseka cyane, umukobwa ugira umurava mu byo akora kuko byose nyine ubona bifitiye ubushake bwo kubigeraho. Umuntu muganira ukabona arumva nyine ni umuntu muba muri kumwe, kumva uri kumwe n'umuntu nyine nta kibazo biteye. Kuri njye Peace ni nka mushiki wanjye, nyine ni umuntu duhora tugirana inama. Bashize igihe kinini ndamugenderera cyangwa bakangenderera, ariko buri teka nyine bamugenderera nsanga ibyo yajyaga ategura nyine imbere ye biri kumugenderera, nyine gutyo bikanshimisha. Peace twariganye umwaka umwe 2, ariko twabaye inshuti nk'abantu twiganye imyaka 15. Numva Peace nta bintu byinshi mafite nyine byo kumuvugaho, gusa n'umwana mwiza. Ugira umunsi mwiza w'amavuko. Kulinde baba Maulana, tukuombeana dua. Peace, bashaka kanya iki gitondo ngira ngo mwifurize isabukuru nziza y'amavuko. Ndakwifuriza ibyiza byinshi mu mwaka ugiye gutangira, kandi ndagusaba gukomeza indangagaciro ufite, kuko sinakwifuriza kuzigira kuko ubu ngubu urazifite. Ndagusaba gukomeza kuba umugore w'umunyembaraga, umugore ugira ishyaka, umugore ugira indangagaciro zimuranga mu gukunda akazi no gukunda umurimo. Ibyo byose birakuranga, kugira urukundo, kwitaho inshuti, ku muryango, guhangayikira gukunda. Ndabikwifuriza kubikomeza. Ikindi nakwifuriza kugira ishya n'ihirwe mu mwaka ugiye gutangira. Mu mwaka winjiyemo kuzabona ibyiza byinshi kurushaho, kugera ku cyo umutima wawe wifuza n'icyo ushaka.
ndakwifuriza kugumana umurava kuko nibyo bikuranga. Guhora unezerewe byo bikaba akarusho, niyo principe yawe. Guhora unezerewe nta kintu kijye kibasha gutwara amarangamutima yawe ku buryo gitwara ibyishimo. Icyo kintu kiba gikomeye. naho ubundi peace wigiraho byinshi, wigiraho gukunda umurimo muri rusange, nkakwigiraho ukunda wowe icyo ukunda mu gukora. Icyo ukunda mu gukora iyo ugishyiraho umutima wawe wose n'imbaraga zawe zose, kandi ibyo ari byo byose ndabizi neza ko umusaruro uragaragara. Icyo watakajeho imbaraga zawe, umusaruro byanga byakunda ugaragarira buri wese. Ndagushimira kuba inshuti nziza. Imyaka 7 irashize mumenye, mwigiraho byinshi buri munsi, buri mwaka, buri gihe mbonye amahirwe yo kuvugana nawe hari icyo gukuraho, ndabigushimira. Mboneho n'akanya keza ko kwifuriza umwaka mushya muhire ndetse na Noheli nziza n'umuryango wawe. Komeza unezerwe kandi ibyiza byose Imana itanga nibyo nkwifurije. Komeza ugire ibihe byiza, ndagukunda urabizi. Kulinde Baba Maulana, tukuombeana dua. Ana kapicha kako nitakapost, wasokupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, tuko rafiki zako tunasema